ko twumva ko Kongo izatera u Rwanda Kongo nta myitozo n'impuzamahanga ndumva iritabira simpamye ko ari niyo yakitabira kuko sinza babatumira kuko bagezeyo bashobora kuba bari mu myitozo bisanzwe aba basirikari ba Kongo bashobora kuba bari mu myitozo bisanzwe nkuko tubibona impuzamahanga ukumva barashobo bari bari kwitoza ndakubwiza ukuri ariko impamvu ngibyo nari mbigaruye ni ukureba ngo ibihugu nibyo bihora bigira bitya bita u Rwanda twaravugutira Kongo ati twarasa Kigali twe tutavuye igoma nkavuga si ibi bintu niko bari kwikomanga mu gatuzo cyangwa kwikirigita mu gaseka Iyi myitozo narindi kwitegereza amafoto na videos mu mazi rwagati commanders bari hejuru y'amazi bari gushiringa bari kurasa bari kurashisha indege abasirikare b'u Rwanda bari included muri ibi bihumbi byinshi by'abasirikare byitabiririya myitozo andavuga ati Rwanda Defense Force tugiye kuyigarukaho ni igikorwa nabonye bifashishije n'uruhinja bita Karine Kanimba uyu umukobwa wa barusesa bagina uyu mwana bifashisha muri ibi bintu nge byatumye ntinda ngo ndebe afite imyaka ingahe ku buryo bamwifashisha muri ibi bintu muri Uganda ahora n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda cyo gihe abantu baragize bati Rwanda Defense Force UPDF ataba abantu bo mu karere muhora mushimashima kandi ibi namuhozi yarabivuze ati uramutse uteye Kigali uramutse urashe kuri Rwanda Defense Force umuriro wakwakira ntiwamenya aho uturutse ariho tuze gusangamo n'aba banyamakuru babazungu nabandi bakiye harimo n'uru ruhinja ngo ni Karine Kanimba uyu mwana wa rusesa bagina kwifashisha umuntu nk'uyu koko ya gusupporting icyo uretse nyine buri ari abantu baba ari abahanga mu kugerageza kuvuga wenda kamwe gatumvugire gutyo deforminge gutya bikaba byakunda so ngabo ngibyo byiciro bine umuhanga w'umunyamakuru w'igitangazamo kuri iki gihe yagerageje gukategoriza kugenda ashyira muri buri kiciro ashinja FPR inkotanyi kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ariko se koko FPR inkotanyi nyine niyo yagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi cyangwa yarayihagaritse this journalist nonsense abashatse kwica perezida iki cyo kirakomeye Bonsoir à tous, bonsoir, reka nizere ko meze neza cyane, reka nizere ko mukomeje kugubwa neza na gahunda murimo mu bice bitandukanye hirya no hino. Bienvenue dans notre émission. Kuri uyu mugoroba reka nizere ko tugiye kubana ibintu bigiye kugenda bimera neza cyane. Welcome to our mission. Nuko bavuga ni indimi zose reka mbabwire ngo karibu sana abakongomani mbabwire ngo jambo abarundi muraho murakomeye abanyarwanda mbahaye ikaze kuri Mwabura TV ku makuru yacu kuri iki kigoroba nizere ko mumeze neza cyane kabisa kandi mbikwiye ku mutima ndabashimiye ubwo nimwe bwe mwakoze subscribe mukaba muri 245 biri kurengaho 100 turi bakuru turi banini ibi byose ndabashimira kabisa ntago mwese nabaha inka 245 stade amahoro hariya amahoro giye kuzuriza ajya mu 1000 bingahera arena ariko ntago harenga mu 1012 bingahe nuko uvuga ngo abantu munkurikira abantu mwaje kuri uru rubuga tubana nabo kuri uru rubuga baruta abantu bakinjira muri BK muri BK arena so ni benshi mu byukuri by the way ni benshi mu byukuri iyo ndebe ku buryo mungana mu rukombe igenza ariko nkabashimira nkagira nti muri mfura muragahorana amata ku ruhimbi tugiye kwinjira mu makuru yacu kuri uyu mugoroba n'amakuru wagiye gutuma dutinda ku butaka bw'u Rwanda ndetse turava ku butaka bw'u Rwanda ariko turabihuza n'ibiri kubera mu karere ariko u Rwanda n'ubundi ruraterwa imijugujugu mu gihe buri minsi 45 yonyine ngo duhitemo abayobozi bagomba kutuyobora harimo umukuru w'igihugu harimo abagomba kujya mu nteko ishinga amategeko kandidatire nazo niko ziri gutangwa mwabanye yuko Diane Rwigara nawe yamaze gutanga kandidatire ye uretse ko nabonaga bavuga yuko hari ibiri kuburamwo mu kwisobanura we yavugaga yuko bamubwiye yuko bitamureba ubwo tuzareba icyo neke izanzura cyangwa se izemeza bienvenue encore reka nizere ko tugiye kubana muri benshi cyane ni isesengura makuru rigiye kujya mu ngeri nyinshi zitandukanye turajya mu matora ntabwo turi buze gutindamo cyane ahubwo tugiye kuganira ku kintu gikomeye cyane mbonye cyitwa ngo narimaze akanya mu kanya ndi gufata akaruhuko nsoma ariko ni ibintu narimeze iminsi nanone nshyiraho imboni ngo ndebe uko bimeze cyitwa for Biden story genekereje n'ingone ni nk'amateka ataravuzwe ni umujyo ugamije guharabika guharasinga ndetse no guhindanya
isura y'u Rwanda harimo itsinda ry'abanyamakuru bagera kuri 50 naje kubona harimo n'abayede bifashishijwe aba nabari bari ku butaka bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye baza gutana bamwe bari bari muri FPR inkotanyi bamwe kubw'ibyo bari bakurikiranweho bahunga igihugu nuko bwo bakigira hanze nyine naje kubona iri sesengura makuru tugiye kuganiraho navuze yuko turaza kwifashisha imvugo igira iti ni nk'abanze kubaho bavunitse cyangwa se ni nk'abahisemo kubaho ariko batavunika ubwo uburyo bwonyine bworoshye nyine nuko gihari ukavuga nabo Rwanda diri kabirabaye turaza kurebera hamwe uko rero gahunda zimeze nizere ko tugiye kubana muri benshi ni benshi cyane bari muri iki gikorwa cyane ni igikorwa ndaza kukita nk'igikorwa ngaruka mwaka kuko nituzo gusubiza amaso inyuma tukareba uburyo byigeze gukorwa n'ubundi nibyo bifashishije nibyigeze kwifashishwa mu myaka yashize kandi nabwo bahengera amatora agiye kuba turabura iminsi 45 ngo twinjire mu matora ese banyarwanda banyarwandakazi cyuti z'u Rwanda hari ikintu kano kanye gifite imbaraga zo guhagarika amatora ku butaka bw'u Rwanda ni ikibazo ndaza kubabaza ugomoraza kumbwira muri comment if it's a possible hari ikintu cyakoma mu nkukora amatora abanyarwanda bagomba kugira mu ruhari 100% ku itariki ya 14 n'itariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka turimo ni igikorwa nabonye bifashishije n'uruhinja bita Karine Kanimba uyu n'umukobwa wa Rusesa bagina uyu mwana bifashisha muri ibi bintu nge byatumye ntindango ndebe se afite imyaka ingahe kuburyo bamwifashisha muri ibi bintu bita told story afite ubunararibonye ki kuburyo rwose ajya imbere akemeza amahanga agatiga amatwi harimo abo bantu bitwa ngo za ministere internationale harimo ibyo bita ngo za human rights watch hari umugabo ukuriye uno muryango mubiri gi hano muri Afrika akazi kamuzanye wagira ngo itsa nukuvuga na Rwanda kwifashisha izi minja ni bitanga sura ki ese bitanga buremere ki kuri iki gikorwa kiba kigiye gukorwa turi buze gusanga harimo package y'ibintu binini cyane kuko nabonye bazura no twaboze byigeze kugaragara mu Bwongereza hari umunyarwanda wigeze gufatirwa yo ari umu diplomate w'u Rwanda hari ni byinshi cyane nyine nabonye begeranya mu rwego rwo kugira ngo isura y'u Rwanda ihindane mu buryo mwe cyangwa ubundi nuko ibyo biri kuba ku gihande kimwe ni byinshi ni ibintu nabonye biri buze kunsaba ubuhanga ndaza kugerageza mbisamarizing mwumve icyo untold story igamije mu byukuri ariko nge ndibaza ikibazo kimwe nababajije ni umukoro nabahaye hari ikintu kuri iyi nshuro gishobora gukoma mu nkukora amatora abanyarwanda bari kwitegura cyaba kimeze gute cyaca ku butaka se mu mazi mu kirere bwo ni ibintu byatumye nibaza kuko nari mbonye ikintu gikorwa nti nk'igikorwa ngaruka mwaka aba bantu bakora buri gihe iyo tugiye kwerekera mu matora nabonye za 2010 mbona 2015 muri referendum ukuntu byaracitse icyo gihe rwose harimo n'ibikorwa byateguye byo gushaka guhitana umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame ibikorwa byisanzemwo hafi aho nabakize to mihigo bari hafi aho ndetse n'abandi banyamakuru bagiye batandukanye byose tugiye kubihuriza hamwe niyo mpamvu ngira ngo mukuru wa gatebe mu ntiza kanya ni longa story turasabwa kugerageza muri minota iri hagati ya 33 na 40 tugiye kubanamwo ku buryo ndaba mbahaye ibyo ngomba kubaha hanyuma ibi byose biri kuba u Rwanda byumwe hari ku rwego rw'igisirikare ejo bundi Yolande Makoro uyu muvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ubwo yaganiraga na Al Jazeera yaje gukomoza ku mpamvu muzi u Rwanda ruri gukora ibishoboka byose ngo igisirikare cy'u Rwanda kibumutamenwa mu byo yagarutseho ni na genocide yakorewe abatutsi muri 1994 impamvu nayo irimo kuba amahanga kiragiye yarareberaga yarahari ariko ibintu byabaye ku Rwanda n'abanyarwanda amahanga arebera amahanga afite igisirikare mu Rwanda ibi ngibi nabyo byaba impamvu ituma mu Rwanda rukanyaga rugashyiramwo icyo nakita nk'umurunga ukomeye mu gisirikare cy'u Rwanda aka kanya tuvugana umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga yamaze kugira taki yamaze kugera muri Turukiya ni mu myitozo karundura iyoborwa n'iki gihugu cya Turukiya ni igihugu gikomeye mu bihugu 10 kuri iyi si bya mbere bikomeye mu bijyanye n'igisirikare haba mu nganda zaho zikora ibiturika ibyo kubutaka ibyo mu mazi n'ibyo mu kirere bwuraza guhita umva mu ndege General Mubaraka Muganga n'itsinda ry'abasirikare bahagurutse ku butaka bw'u Rwanda bamaze kwitabira iriya myitozo ibi byatumye nongera kwigarurira imboni mu maso yange mu karere ndavuga nti ko twumva ko Kongo izatera u Rwanda Kongo nta myitozo n'impuzamahanga ndumva iritabira simpamye ko hari niyo yakwitabira kuko sinza babatumira kuko bagezeyo bashobora kuba bari mu myitozo bisanzwe abo basirikare ba Kongo bashobora kuba bari mu myitozo bisanzwe nkuko tubibona impuzamahanga ukumva barashobora bari kwitoza ndakubwiza ukuri n'u Burundi ntaho ndumva bitabira iyo myitozo mpuzamahanga sinzi cyakora hari yigeze kubera mu Rwanda haje mu umwe nabwo nyine ari bya bindi byambuze kongera I don't know ariko ntaho ndumva babatumiye sinzi niba ari uko bihagije kuri training zabo ibyo bitoreza iwabo cyakora nka Diaz njye numva Israel
rimwe na rimwe bambuka bakaza ngo bakabaturize ku butaka bwa Kongo bagatoza na FDL ni ramwe ubundi kumva abarusiya binjiye Burundi gutanga imyitozo n'ibindi nk'ibyo byose ariko impamvu y'ibyo nari mbigaruye ni ukureba ngo ibihugu nibyo bihora bigira bitya biti Rwanda twaravugutira Kongo ati twarase Kigali twe tutavuye igoma nkavuga si ibi bintu niko bari kwikomanga mu gatuzo cyangwa kwikirigita mu gaseka Iyi myitozo narindi kwitegereza amafoto na videos mu mazi rwagati commanders bari hejuru y'amazi bari gushiringa bari kurasa bari kurashisha indege abasirikare b'u Rwanda bari included muri ibi bihumbi byinshi by'abasirikare byitabiriye iyi myitozo andavuga ati Rwanda Defense Force Kabes ari ku Rwanda mu gihe byose biba biri kuba byo kurutega no kurutera imijugujugu narwo ntago ruba rurangaye kandi narwo rurabizi neza yuko muri buri nguni hashobora kuba haturuka umwanzi mu buryo umwe cyangwa ubundi impamvu nyamukuru u Rwanda rwitegura ku kiguzi icyari cyo cyose kubwiye impamvu rero mbaye ikazi ni mukuru uragatebe twicare tuganire bavandimwe turebe ukuntu ibintu bimeze ese turahera kuyihe nkuru muri izi nkuru zombi birakomeye birakomeye cyane igisirikare cy'u Rwanda cyo gihora cyitoza ejo bundi bari bagiye guhura umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda yagiye muri Uganda ahura n'umugabo mukuru w'ingabo za Uganda cyo gihe abantu baragize bati Rwanda Defense Force UPDF ataba abantu bo mu karere muhura mushimashima kandi binamuhozi yarabivuze ati uramutse uteye Kigali uramutse urashe kuri Rwanda Defense Force umuriro wakwakira ntiwamenye aho turutse so muganga rero ahura na Kaine Rugaba abantu baragize bati bwa bumwe bw'ibisirikare byombi buracyakomeza guhura uretse ko ari nabonye bakomeza bagira bati hari umuntu baba benda kwitegura ngo bahure uyu muhuro hari umuntu wenda kuzatahira ubukwe kabisa byanga bikunda ubwo ni mu karere baba bari kuko hari benshi bagize bati tuzatera u Rwanda tuzakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda tuzakuraho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda n'utundi dusitori nk'utwo kuko yurebye uburemere bw'utu dusitori yego ni menace n'ibiburi byo byaba byakangiza mu Rwanda ariko urebye uburemere bwarwo bwabyo n'uburemere bw'u Rwanda buriya baravuga ngo ishaka guhangana n'ikibazo uba munini kuruta icyo kibazo u Rwanda rwamaze kuba munini ku bibazo birwataka niko nsigaye mbibona mu mboni yanjye niyo mpamvu rero nifuje ko twahera kuri iki kintu kuri iki gikorwa na nise nabonye kimeze nk'angaruka mwaka byitwa ngo for Biden story aye ibintu nabonye bagenekeza bakavuga ngo bakajya kubyita ni for Biden story ni for Biden story tugenekereje mu kinyarwanda se tubyiti bikira amateka yirengagijwe yibagiranye ataravuzwe I don't know sinzi ururimi cyane ababizi muze kunkiriramo turebe iki gikorwa rero iyo ubonye umutwe wa cyano cyanditse ugira uti ushobora no kugira amatsiko ukayurutireka nkandemo ndebe ibintu byaba birimo ugatekereza yuko wenda byaba ari byiza for Biden story nari natangiye nyitana told the story ariko sorry ni for Biden story ariko nyine ugenekereje narurimi rusobanura urundi ariko so nuko bimeze ariko reka twitindire ku birimo hagati iki ni igikorwa kigaragaramo abantu bamaze igihe kinini hari abamaze imyaka mike badafite experience mu kurwanya u Rwanda kuko ejo bundi baruvugaga neza muraza gusanga nk'umunyamakuru bita Byance Baka uyu mujene avuye mu Rwanda ejo bundi Demiri Ventura uyu ntabwo yajyaga imbizi n'abavugaga n'abo Rwanda ariko naje kwibaza nti nge niyo mpamvu mwishesengura makuru ryanjye rya kakanya nababwiye ngo iki ni igikorwa cy'abahisemwo kubaho batavunitse niba uyu mujene yari ari mu Rwanda mu minsi yashize kubitangazamo kuri bitandukanye yagiye akatakataho aho agereye iburayi mu mwaka umwe utambutse akaba yatangiye kuvuga n'abo Rwanda means that yahinduye umujyo yinjiye mu bavuga nabi igihugu nyamara mbere mu gihe kitageze mu myaka ibiri yarwanye kavuga nabi igihugu bivuze ngo bishoboka ko wenda nuko naragira iburayi ariko urutse ko nge nkunda kuvunika nge nkunda kurya ibyo navunikiye ntago nkunda kwicara ngo ngire nundaza nkavuga umutwe ukanjye mukanyangagaruka ariko hangaho nukuza bakagutunga mikoro ukabavugira ga story bazakoresha rimwe mu mwaka ukimanukira ukigendera bakaguhemba yako ngo rero nge sinzi bishora ko sinzi ko byapfa kunyorohera ariko impamvu ugenda kisi gikorwa like cy'abantu bahisemo kuba batavunitse niba uyu niwe natinzeho cyane by the way tuhuriye n'umurakaka niba ejo bundi yari ari mu gihugu cy'u Rwanda avuga neza u Rwanda yagira ari akabahindutse turi kumubona muri uyu murongo yifatikanya n'aba ibi twabyita iki abanyarwanda gushaka kubaho neza kandi ariko utavunitse harimo abanyamakuru muri buze gusanga babongereza harimo abo muri buze gusanga ba Human Rights Watch Amnesty International n'ibindi n'ibindi none igitangaje muraza gusangamwo abantu bo kubwa Habyarimana barabajyanama ba guverinoma ya Habyarimana
ni igice umuhanga umunyamakuru hano kugitangazamo kuri iki gihe yagerageje gukategoriza mu bice bine gushyira mu makategori nkane ni igice tuzasangamo abakoze genocide yakorewe abatutsi ku butaka bw'u Rwanda bayiteguye bakayishyira no mu bikorwa twongere dusangemo n'abakomoka kuri abo bajenosideri banze kwitandukanya n'ikibi inkomoko yabo yakoze ababyeyi babo bakoze barajoininga bajoininga system ni igice cyabahoze muri FPR inkotanyi kubw'ibyo bakuze bya bindi shariye muri Uganda igeze kugarukaho by'inda nini nibi kuko dufite benshi bagiye uri buze gusanga mu ambassadors bagiye hariya muri America ntabwo ari bonyine dufite ba Eugene bari bahagarariye u Rwanda muri UN bamaze iminsi bagiye guhura na Tshisekedi ngo banoze umugambi wo gutera u Rwanda n'ibindi nk'ibyo aba bahuze ari abizerwa na guverinoma y'u Rwanda ibatuma bari muri mu muryango wa FPR inkotanyi bari mu cyama reka mvuge gutyo ari abizerwa nyine tubura abantu bona waragize inshingano ntumbaze uko byagenze byo ntabyunzi kuko ntago ndibuze kubyinjiramo cyane ariko bari muri uwo mujyo byo ni igice cy'agatatu igice cy'akane harimo imiryango mpuzamahanga n'imiryango itegamiye kuri leta ariho tuze gusangamo n'aba banyamakuru babazungu n'abandi bakiye harimo n'uru ruhinja ngo ni Karine Kanimba uyu mwana wa Rusesa bagina kwifashisha umuntu nk'uyu koko ya gusupporting icyo uretse nyine buri hari abantu baba bari hari abahanga mu kugerageza kuvuga wenda kamuga tuwumvugire gutyo deforminge gutya bikaba byakunda so ngabo ngibyo byiciro bine umuhanga w'umunyamakuru ugitangazamo kuri iki gihe yagerageje gukategoriza kugenda ashyira muri buri kiciro ibi ni ibintu ukurikirana ukareba 2011 murabyibuka ku butaka bw'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda cyari kimaze kumera nk'igiharuro buri nzira yose yo kugira ngo kigaragaze yuko cyazahutse ibintu bimeze neza nibwo twongiye kumva ku butaka bw'u Rwanda igisa n'icyahamuye imitima y'abantu yiterwa rya grenade umunsi urunze umwe ibiri itatu twumva ngo aha naha hagiye hagwa grenade ziterwa mu gihugu cy'u Rwanda icyo gihe hari ababikomerekeyemo niba mwibuka neza Perezida Kagame hari nabo yagiye asura mu bitaro gahunda ifite aho ihuriye n'iyi ngiyi kuko ni ibintu byagiye bikomeza bigenda biba ariho nababajije njya gutangira ngo ese birashoboka ko kuri iyi nshuro abantu bafite hari uburyo ki bafite muri iyi minsi 45 isigaye bano bana intego yabo bari buze kwigiraho hari ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa kuri iki gikorwa cya For Biden Stories abantu wenda reka mbanze mbabwire abantu babarizwa mu hano abifashishijwe batanga ubuhamya buharabi ku Rwanda n'uturemaremo nyine bagenda baremaremo bavuga ati turavuga gutya biri buze gucamwo hari buze gushya nkuko bakunda gukoresha kuko babikora bashakaga sometimes bano banyamakuru nabonye mu mpuzamahanga nabonye ari abakunzi b'ama views cyangwa se n'ugushaka views nabyo umuntu ntabwo yatinya kubivuga darega buriya ntabwo ari twe tuzishaka gusa nabakora nabumva ko kuvuga igihugu nabyo babona ari byo biri bwinjize nabo bahita bacamo harimo uwitwa Michael uwitwa Michaela Wrong uyu ni umwongereza akazi wakoreye ibinyamakuru bitandukanye mpuzamahanga azwi cyane mu bitabo n'inkuru uziharabi ku Rwanda guhera za 2013 ubwo Patrick Karegeya yicirwaga n'abagizi ba nabi muri Afrika y'Epfo icyo gihe bahise babigereka ku Rwanda biroroshye yuhe mu kiru Rwanda yuvuga n'abo Rwanda bagiriye n'abo Rwanda yo upfuye bahita bavuga ati yewane inkotanyi ziramwishe nuko mubishyira muri titire zanyu kuba gusa wagiriraga n'abo Rwanda nyine babo yewane ni waba yari malaria ni uguye mu mpanuka baravuga ati bamugonze nge mbibonye kenshi ndababwiza ukuri ni uguye mu mpanuka wavugaga n'abo Rwanda wari ufite utubazo ABCD tayari ati Kigali baramwishe ubutegetsi bw'u Rwanda buramwishe nuko byitwa so uwo ni uwambe undi ni Rudasingwa Theogene uyu yahoze rero ari ambasaderi w'u Rwanda muri Amerika kubura muri raporo ivuga nabi u Rwanda byaba ari igitangaza ntabwo rero yakwishimira kuvuga neza yararuhunze za 2004 azira imyitwarire mibi irimo na ruswa yagara cyangwa se yagira hanze agakomeza gushaka kuruvuga nabi yifashishije umutwe w'iterabwoba wa RNC yini yabayemo yayibereye n'umuyobozi Rudasingwa kandi afite umujinya cyane afite umujinya u Rwanda kuko anarukandagiyemo yahita ashyikirizwa senare akajya kunyunguta kino gifungo cy'imyaka 24 yakatiwe n'urukiko adahari za 2011 arazira ibyaha bitandukanye birimo n'iby'iterabwoba no guhamya no guhungabanya umudendezo w'igihugu uwo ni Rudasingwa Theogene yigeze kuba ambasade w'igihugu cy'u Rwanda muri USA ubu niyo ari iyo ngiyo noneho kuruvuga nabi
ibi bintu bibiteye nubwoba nubwo tuzatuka vuga tukumva ni ibintu bisanzwe ariko bibiteye ubwoba undi uri muri nomination nuwitwa Judy Lever uyu numunyamakuru wo muri Canada ntabwo ari mushyashya muri iyi kipe yabiyemeje guharabika igihugu cy'u Rwanda n'ikimenyimenyi yabyanditsemo igitabo yise L'éloge du sang ashinja FPR inkotanyi kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ariko se koko FPR inkotanyi niyo yagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi cyangwa yarayihagaritse this journalist it's nonsense somehow and even if you can create the way of gathering views ariko how nuva ngo yakoze igitabo cyita L'éloge du sang mu gitabo cye agaruka ku buryo ki FPR inkotanyi ari bo bakoze genocide against the Tutsi they did it or they stopped it mani ibi bintu hari bintu usoma ukumva n'amaranga mutima jona no kugufata haru gatandukira mu byo wari wapanze kuvuga ala PF yakoze genocide or yarayihagaritse iyi ni story ikimenye bose n'umwana w'imyaka ibiri wiga kuvuga ababizi neza yuko genocide against the Tutsi in 1994 yahagaritswe na FPR inkotanyi ariko we mu gitabo cyo rwose ubugifite n'abakiguze kuko buriya ntago abayizi ntago isi yuzuye abakunzi b'amahoro ibyo ntago wenda ndibuze kubitindaho nta na gashya kaba karimwo uwo n'uri muri iki gikorwa twikomereze kuri uyu munyarwanda bamwita Samuel Byansi Baka uyu musore rwose watangiye itangazamakuru abantu babona hazaze hashining hameze neza ariko ntatinde kubitangazamakuru uyu mujene agiye vuba cyane avuye mu Rwanda ejo bundi 2023 rero nibwo yahise yinjira muri ritsinda rigari ry'abafite gahunda yo guharabika ubutegetsi b'u Rwanda muri rusange gusiga icyasho Rwanda mu nguni zombi uyu mupeti cyangwa si umuje ni muto nabonye ari muto niba andushandusha imyaka mike cyangwa wenda wasangana na muruta we never no ariko sindabitinda ariko inge kintu cyantangaje ariho nahise ntangira kwipoza ibibazo navuze ngo iyo ugeze iburayi tekniki yonyine yo kubaho neza no guhindura umuvundo ukaba bavuga n'abigihugu wavuyemo nakabazo ese abahari babona ibyiza biri mu Rwanda bo baracecetse bari mu bikorwa bahisemo gukora utuzi tw'amaboko kugira ngo biteze imbere babone nayo mafaranga akunda kugaragara muri bihugu kurusha iwacu kuko haba imikorere haba ingana nyinshi kuruta iziri mu Rwanda yes of course muri Amerika n'andi nka hose hari imikorere wenda kuruta iwacu kuko ni bihugu biri developed country we are developing country ariko se aho gushaka utuzi tw'amaboko uburyo bwonyine bworoshye no guhindukira ukavuga ati gye rero najyaga mbarwanya none rika still none nangire mba joining so uwo mujene nawe arimo noneho wo tumuve tujye kuri Lewis Moji uyu mugabo ni kimenya bose ni umuyobozi w'umuryango ngo bawita Human Rights Watch muri Afrika uyu mugabo yaba we ndetse n'uyu muryango wa Human Rights Watch wajyango akazi bafite muri Afrika n'ubwo hari ku Rwanda nta niri na rimwe ndabona hari raporo ya Human Rights Watch ivuga ku Rwanda habi ku myaka nageze kuva natangiye kujyaho murira n'inkuru no gusoma inkuru unduza mbo bamwita Philippe Philippe uyu iki gikorwa rero kirimo uyu mugabo uyu yabaye umujyanama w'ubutegetsi bwa president Juvenal Habyarimana so haragashya koko kuri uyu nguyu uyu ni umubirigi cyane wanditse cyangwa se wanditse itegeko nshinga ry'u Rwanda mu gihe cya Habyarimana ntiyigeze yishimirana rimwe guverinoma iyobowe na FPR inkotanyi mu bandi none se niba ari we wanditse itegeko nshinga ryo kwa Habyarimana urumva nyine style n'ubundi kurwanya FPR inkotanyi nta gashya karimo ibitero nk'ibi ariko ngo ntabwo ari bishye ku gihugu cy'u Rwanda kuko byagiye bibaho mu bihe bigiye bitandukanye reka dusubire inyuma gato kuri ibi bitero bya grenade abibuka neza 2010 nigeze kubabwira mu Rwanda hasa n'icyagarutse ni nk'ikuka ry'imitima ndetse n'ubwoba ubwo twari dutangiye kongera kugenda twumva grenade iturika rya grenade rya hato na hato cyo gihe wari umwaka w'amatora ariyo mpamvu nagize ngo tubihuze w'amatora ya kabiri ya perezida kuva u Rwanda rubohowe ni igihe cyari gikomeye cyane ku Rwanda rwari rumaze kubaka umusingi ukomeye rero kwizera umutekano warwo cyangwa se cyari gisigaye hari ugushyira mu bikorwa imishinga migari yari imaze kugenda itekerezwaho icyo gihe rero cyangwa se mu bufatanye n'abanyapolitiki bari hanze y'u Rwanda i Kigali hatangiye guterwa grenade guhera muri Gashyantare
hagamijwe rero guteza imidugararo mu rwirubanda ibitero byongeye tariki ya 11 Kanama hashize iminsi ibiri yonyine abantu bakuru amatora abaye abantu barindwi icyo gihe barakomeretse hashize iminsi ibiri yonyine amatora abaye niba nibuka neza Perezida Kagame hari nawe yagiye yinjira mu bitaro babona abantu bari bari kwitabwaho ngo barebe ko amagara yabo bayasamwa bayasamira mu maguru mashya ibi byose uraza kumva ko haraho biri guhurira n'aka kanya ariho turi kwibaza ngo birashoboka kuri inshuro harima hari kitwa mapping report raporo z'imfifirikano mbere y'amatora ya perezida yabaye muri Kanama 2010 ibinyamakuru mpuzamahanga byatangiye gushyira hanze amakuru avuga yuko avuga nabi u Rwanda bavuga yuko yavuye muri raporo ya Loni yiswe mapping report ibiri muri iyi raporo rero byagiye hanze yo itarajya hanze u Rwanda rushinjwa gukora genocide muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo so nuzo kureba neza impamvu giye nifuje ko kino kintu cya for Biden stories tukigarukaho nge nuko nabonye igihe cyose byagiragije gushyirwa mu bikorwa no gukorwa nubundi byabaga byegereje amatora bivuze iki aba bantu bari ku mission bishyurirwa n'abantu runaka dufite ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bitifuza uburyo u Rwanda rujegeza ayo mahanga yashatse kurugaraguza gati ini yashatse kurufata nk'ibindi bihugu tubona mu karere nyine byo kuyobora u Rwanda n'abanyarwanda uko babyifuza n'uko babyishakiye bakabona ntibishoboka icyo gihe rero niyo mpamvu nabonye uko buri gihe bahita bifashisha aba bantu ariko akaba event ikomeye ibitero byagabwe mu bihe bya referendum yo muri 2015 turabonemo Kizito Mihirwo tubonemo Nyamihirwa Gerard ndetse na Cassier Ntamuhanga bashatse kwica perezida iki cyo kirakomeye muri kwa gushaka kudurumbanya u Rwanda umugambi winjijwemo ab'imbere mu gihugu bahereye kubahanzi nka Kizito Mihigo wari ufite igikundiro cyane icyo gihe hakazamwe abanyamakuru Cassier Ntamuhanga hakazamo Geraldine iyo mugabo Nyamihirwa bakoraga bya hafi n'imitwe nka RNC ndetse na FDLR so ibi sinzi niba bino bintu muri kugendamo bikurikiranye ngo mwumve the way iki gikorwa abahanga babonye ko kuko niba byagiye hanze nowadays cyangwa se muri iminsi yavuba ese baragira ngo bagire ibyo bakongera gukorera u Rwanda bitari byiza mu byukuri cyangwa se kongera abanyabagaruyemo n'ibya Lieutenant General Karenzi Karake afatirwa irondere murabyibuka icyo gihe batu Rwanda ati noneho ati Paul Rusesabagina ari mu bifashijwe ngo batange ubuhamya Rusesabagina ejo wundi yarapfukamye kubita ibipfukamizo hasi ati nyakubaha Perezida Kagame ndakwinginze mfite uburwayi ndibera ndekura ntahe mve muri gereza nsanga umuryango wanjye mfite n'uburwayi umukuru w'igihugu arabyumva muhimbabazi umwami ntiyicayica rubanda akijya si wowe wabonye akiva mu ndege gikoze ikintu cy'ambere ku butaka bwa Amerika tereka reka bari abamfunga se ati nta nubwo nafunguye kubyimbabazi z'umukuru w'igihugu kuko yarazi ko nawamwiruka hiriya ngo ajye kukugu kandi yari yararahiye aratsimba mwibaruwe nuko bita ariko mwara nayisomye by the way nzi ko mukurikira itangazamakuru cyane ari gupfuka magatakamba ati ndamutse ndekuwe ndamutse ngiri impuhwe n'imbabazi ntabwo nazongera kujyaho murira na politiki y'u Rwanda n'abanyarwanda habe naka na gato nuko ureba imbere rwose n'ibitugu byanjye nibyo byonyine byasigara bigiraho bireba binahurira na politiki y'abanyarwanda kuko ndarwaye ndashaka kwisangira umuryango ubuzima bwanjye bukajya kugira gute bukajya kumera neza bukajya kumera neza gukomeza nyine impura n'utu tubazo twahato nato ariko ntabwo byakunze ntabwo byashobotse uyu musaza ruracyagiritse none ikirenzeho ni uburyo cy'umuntu uri kugana mu zabukuru buriye yushaje ugasazana ibi bitsoke ariko se nk'abantu babajyambere babakiri batoya ibi uri buze gusangamwo nuza kureba uri buze guhita wisangiramwo nakubwiye witwa Rudasingwa Théogène wo muri RNC uyu nguye amaze imyaka 20 harabikana rwanya u Rwanda nyine yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakaza no agatera nzamba karimo n'uyu mwana bita Karine Kanimba uyu mukobwa wa Rusesabagina nawe ngo ni inkingi ya mwamba mbari kwifashishwa muri iki gikorwa ukibaza si uyu mwana uruhinje kuko yagiye kubabwira iyo bari kumubaza ubuhamya niyigeze akandagira mu Rwanda nta kezi mu Rwanda uretse kujya ku marizoso siyo niba hari akantu abonye mvuga n'abu Rwanda ngo nakarugamba kabara gacakiye gashyize mu mutwe kazakajyana muri izo raporo niba hari undi mutangaza ajya abonye hari akantu runaka avuga kagacakira kazakajyana muri izo raporo zabo ntiyigeze agera kuri field what's wrong with these persons what's wrong with nyine uhita wibaza nk'uyu mwana yakaba afite amafaranga ya se kuko se ni umujeje utafaranga no umuryango w'amafaranga abanyamerika babaye amafaranga menshi ariko kibaza ngo bipfira he nyine bituma bikomeza gupendinga gutya bigakomeza kuba kaga na kangaratete no kwibaza ngo abako ari abantu
igihugu cyakagirira akamaro kuko kibigenda bityo. So ariko rero nuzo kubikurikira byose uraza gusanga uburyo burimo nyine nge nababwiye ngo biragoye uko ibintu twanabitindaho cyane kubera yuko it's a mission sibyo bibishye bakiriye ubwishyu kugira ngo bagira icyo bakora bari gukora akazi kabo rero kuko tutarenga imbibi ngo tujye kubabwira ati mwasiza ariko nge kubwange nababwira nti uko byagenda kose nta na hamwe ndabona umucyo uganzwe n'umwijima nge ntaho nzi umunyakanye mfite ntaho nzi ntabyo ndabona niba ntaho rero ubwo reka twiye gutega kwitega umusaruro uzava muri ibi bintu byo kuvuga u Rwanda nabe narababwiye ngo u Rwanda ni umubyeyi igihugu cyawe ni umubyeyi ni kavukire ni nk'uko utagomba gukinisha so na nyoko ubavuga nabi narakubwiye ngo and even if banatandukire bakagwa mu ikosa uburyo bwonyine ni ukubegera ukabagaragariza atari ko babyeyi aha iyo bigenda gutya byari kuba byiza kurushaho ndetse biratugaragaza nabi nk'umuryango igihugu cyakoze ibyo utishimiye hari uburyo bwitanga bitekerezo hari uburyo bwo inteko ishinga amategeko ibikora n'izindi nzego zitandukanye aho kujya ku karubanda ukikora mu gatuza ati gutya na gutya igihugu ni ibintu ubwabyo ukuru ukumva ntabwo biri kumvikana neza cyane cyangwa se ukumva biraremereye birenze n'ibitekerezo bya muntu so ibi rero reka tubisimbuke turebe ariko ubwo mbasigiye umukoro ugira uti birashoboka kuri iyi nshuro y'uko hari ikintu cyakomamo nk'uko abanyarwanda bashaka kwitorera abayobozi apari yo kuba mwabonye abantu benshi bari gutanga kandidatire zabo hari umuntu wampamagaye arambwira ati rugamba wiba confused about this kuba tubona abantu benshi cyane bagiye gutanga kandidatire zabo igihugu cyose kiri muri demokarasi igihugu kirimo kwishyira ukizana abari umuntu wenda mwe mwise ko aciriritse abari umuntu udafite CV baragenda bajyaho muri neke muri neke binjire babakire nibabona batujije ibyangombwa ejo tujya kubona urutonde rw'agateganyo bamwe bazavamo muri bariya bantu muri kubona hari neze ndababeshya komisiyo y'igihugu y'amatora ibuze kugenzura ivuga ati uyu n'uyu ABCD kuri biriya twe twari turi kwibaza hanze civilian twibaza ngo ariko kuki muri neke bari kwakira uyu n'uriya bakakira n'abadafite ubushobozi kirakurikiraho bari buze kureba bavuze ngo uyu nguyu ni kuri standard yo guhanganira umwanya w'umukuru w'igihugu uyu nguyu niwe muri kuri standard yo kwinjira mu neke ishinga amategeko kandi kuko naje gusanga nanjye arebye aho kugira ngo dukomeze twibaze ngo barafindagiyeyo ngo nande ngo agiyeyo ngo kandi ngo wese ni inyubako iri aho y'abanyarwanda biyumva mu icyo kizere bose baragenda ariko hari ibigenderwaho hari principe hari atribute bagomba kureba ngo uyu ABCD yemere guhangana n'uno mwanya so niyo mpamvu rero umuntu atakirirwa atinda kuri byinshi birenze kugira ngo rero tuvuge ngo hinjemo n'abatagomba kwinjira mu so ibyo rero reka tubice hejuru icyo mbizeza mpamye rashidikanya mu minsi 45 ibura sinzi ariko icyo mpamye nashidikanye nuko nizera urwego rw'umutekano yaba inzego z'umutekano zitandukanye ariko by'umwihariko byagera ku rwego rwa gisirikari n'ibindi bindi abanyarwanda bizera 99% hafi kukwizera urwego rw'igisirikare ntekereza ko igisirikare rero kitazadutenguha ubwo rero baba abantu bari gukora kino kintu bise bahaye uriye mutwe wa Forbidden Stories it's okay hari nka stories zirengagijwe sinzi mugenekereza namwe nge ntago ndo mwarimu w'indimi hano ariko ubu niko babyise nyine hanyuma reka nizere ko ngiyewe ntashidikanye ko biriya bintu bitakomamo nk'ukora abanyarwanda no guhitamwo abayobozi tugomba nyine guhitamo so General Mubaraka Muganga rero ibyo tubiye ko twigarukire ku nzego z'umutekano urwego rw'igisirikare rurukubakika kuva muri fondation kugera ku mureko wa nyuma y'iyo nzu y'urwego rw'umutekano ruva mu gisirikare cy'u Rwanda urebye uburyo gikomeye ukarebwa n'uburyo kiri kongeramwo izindi mbaraga tuvuga ati mu myaka iri imbere and even if igihugu cy'u Rwanda gifite umubare mutoya w'abaturage ibyo binatuma kigira umubare mukeya w'abasirikare ariko bakibazaba bahari ndakubwiza ukuri kuri standard international u Rwanda ruzaba ruri ku mwanya buri mwanza avuga atari ko se bariya abahungu n'abakobwa ko ari bakiya twizera ibyo byonyine kuko twabishoraho gisirikare cy'u Rwanda umuntu hari igihe kizagira ugasanga umusirikare umwe bitewe n'imyitozo yawe no gukoresha ibikoresho byaba iby'ikoranabuhanga no gukoresha umubiri we umusirikare umwe azaba ari kuri standard yo gusavinga akazi ka savingwa n'abasirikare igihumbi ka bimwe mu bihugu ntavuze biri hafi ahangaha cyangwa muri Afurika niko mbibona ngiyewe sinzi I don't know how you see this standard igisirikare cy'u Rwanda kiri kugenda kijyaho so Mubaraka Muganga rero ubutuvugana ari muri Taki cyase muri Turukiya ni mu myitozo karundura bafite itsinda rigari ry'abasirikare b'u Rwanda yagiye ayoboye
Erika wenda ibiro by'ingabo z'u Rwanda byatangaje yuko General Mubarak Muganga yaherekejwe n'itsinda ry'abasirikare ba Rwanda Defense Force biti itsinda ry'abasirikare ba RDF bayobowe n'umugabo mukuru General Mubarak Muganga ryitabiriye EFEAC 2024 imyitozo mpuzamahanga yo kurasa iba kabiri mu mwaka iyoborwa na Turukiya rero iri kubera muri Izmir ni muri Turukiya kuva tariki ya 29 kugeza tariki ya 30 Gicurasi 2024 iminsi ibiri giye gushira abahungu n'abakobwa bigeragaza bigerekana rwose uburyo buki bashobora kwesura umwanzi bakoresheje inzira y'ubutaka inzira yo mu mazi haramwe mwamato y'intambara pendi kubona karundura n'inzira yo mu kirere abo mwitsinda rya Air Force abahungu bari hano haruguru hano navuze nayikuye aba bose rero ubwo bakuyemo bamwe berekeza hariya kujya kureba uko gahunda zigomba kurushaho kugenda zimera neza cyane zishyirwa mu bikorwa kandi ku rundi rwego ruri hejuru. So nicyo nakubwiraga rero byanga bikunda ibi ni ibikorwa biri kuza bikurikira ibindi bikorwa bitandukanye igisirikare cy'u Rwanda cyagiye kigaragaramwo yewe naho umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda yagiye agaragara hirya no hino yitabira ibikorwa bitandukanye bya gisirikare kandi birimo abasirikare batoroshye apana rukuntu umva igisirikare cyagiye kugirana imikoranire n'ibindi bisirikare ariko wari bugasanga n'inzego ziciriritse ariko mwabonye ko igisirikare cy'u Rwanda gifitanye imikoranire hafi n'igisirikare cya Jordania igisirikare cy'u Rwanda kimaze iminsi hagati y'igisirikare cy'u Rwanda na UPDF byo byose ni ibihugu mubwira ngo ntibiciriritse mu nzego z'igisirikare naka na gato icyakora ibyo biri kuba mu gihe ikinshasa bo bari bizi cyane bari mu ntambara icyakoze pe ikinshasa bari bizi mu ntambara kisekedari bizi mu ntambara niko kazi konyine afite kuri imanda ya kabiri kondashimiye nawe nabonye nkurikije uko ari guhuza igisirikare n'abameze umugira ati ni mwugarire ndugarijwe nta wamenya ariko ibyo byose ni ukubabwira ngo cyangwa se ngiye yo ncishe mwimbone nkareba mu byukuri igisirikare cy'u Rwanda kiri gukomeza kurushaho kongera icyizere kiri kurushaho gukomeza kugenda kigaragaza ubudahangarwa iyi myitozo wenda ndaza kubaha ifoto mfite ifoto hano ni imyitozo karundura indege z'intambara zazindi ziri ku rwego rwo hejuru amato y'intambara karundura niyo ari gukoresha rero ministeri y'ingabo za Turukiya yatangaje yuko mbere yuko itangira abofisiye bakuru bakuru kabisa barimo umugaba mukuru w'ingabo za Turukiya umugaba w'ingabo zirwanira mu mazi umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka n'uw'ingabo zirwanira mu kirere babanje kujya kugenzura imyiteguro yayo n'ibimeze neza ingabo zirenga ibihumbi zirenga 1,500 zaturutse mu bihugu 50 ndetse n'izaturukiya zisaga 11,000 nizo rero zitabiriye iyi myitozo hari kwerekanwa ubushobozi bwo kurwanira mu ahantu hose hashingiwe ku mitwe igize ingabo ziri muri ibi bihugu naye harya imitwe igize ingabo z'u Rwanda ni yiharirwa hari ingabo zirwanira ku butaka izo mu kirere izo mu mazi imitwe ariko numva yarabaye ine wari undi nuhuhe imitwe yabaye ine bazi babize fresh muraza kumbwira so ngira ngo ngayo nguko bimeze gusa rero ibi byose ni bigaragaza icyo twita ubudahangarwa igisirikare cy'u Rwanda kiri kugenda kizamuraho urwego kandi ntabwo ari ahangaha gusa mwabonye yuko igisirikare cy'u Rwanda cyanamaze no kuzamura urwego mu bijyanye n'ubuganga cyangwa se ibijyanye n'ubuvuzi ibi byose nibitugaruri iwacu igisirikare cy'u Rwanda iyo ubonye ku Rwanda rwatangiye no kugenda rusobanura impamvu rushyiramo imbaraga kandi rwo ntabwo rushyiramo imbaraga mu gukoresha amafaranga gusa no kwiguza ibikoresho abantu nasanze igisirikare cy'u Rwanda gitandukanye n'ibi bisirikare bindi byo mu karere ni ukuvuga ngo hari ukuntu ujya kumva kongo ngo baguze ngo ibifaru ngo karaha butaka mu kanya ukumva M23 ihise byitwarira biki bitaranarasa n'amasasa abiri bivuze iki ntabwo ikintu cy'ingenzi ari ukugura ibikoresho ahubwo ni ibyo ufite uzi kubikoresha iri banga rishobora rero nkunda kuribona ko rishobora kuba riri mu gisirikare cy'u Rwanda ibikoresho first of all kumenya gukoresha ibikoresho bihari iri mbundi imwe ya Kalashnikov AK-47 ibe uburyo bwose ino mbundi ishobora kurasamwo bube buzi gukoreshwa uburyo bwose bwo gukoresha neza ibiyigize akaba ari cyo cya mbere kongo wabonye ko bari abahungu barasa ikigunda yabonye inkindi itambutse arayirasa yabonye umusivili utambutse goma bagatonga nahita murasa bajya barwana ukabona bari kurwana bakambura n'imbundi umuntu akagukubita n'imbunda bakazibamura ukabona arayirukankanye sinzi niba bazi nyina gaciro detari niba bazi vari y'ibi bikoresho by'urugamba simbiza ariko iyo ndanga gaciro ubusiko kuva nagira ubwenge ntarabona umusirikare mu Rwanda bataye imbunda cyangwa wakimbiranye na mugenzi we ngo mwaka imbunda sha ewana ni rare story kabisa
ni rare story ni story ishobora kuba yakugura mu buryo mu cyangwa ubundi so mu byukuri rero igisirikare cy'u Rwanda umuntu avuze yuko kiri kuri standard nibyo kwirirwa dukuregeranya rya Rwanda Defense Force FDN bi FARDC decept usanga ari ukugereranya nko kugereranya ni ninjangwe ni ngwe cyangwa se big tiger na ama short scenes na ni na abantu basa bose bitwa abasirikari ariko standard bariho ni nkuko nyine ufata intare intare ibarizwa mu byicuro n'ubundi bya byizi katsi cyangwa se amahuko ntoya ugasanga ngo kuko bisa gusa byose kwa wabigereranya that's how it is ntabwo igisirikare cy'u Rwanda mbona rwose standard kiriho biragoye cyane wafatiye FARDC irimwe abo basaza baba bakambakamba bamwe bambaye bodaboda abandi bambaye imyenda nabonye biteye imwe birimo niba baba bakiri mu gisirikari ariko mwana abonye ko ejo bundi makenga yasobanuye yuko hari abantu bavuye muri FARDC bari muri Alliance Fleuve Congo imishahara yabo igisohoka muri FARDC ugabagabo aba officers mu buryo nibo birira iyo mafaranga nyine uhita wumva uburyo iki nakajagari kari mu nzego ukumva ko bidashoboka niyo mpamvu bari abasaza ntawe turabona ngo yagiye mu kiruko kizabukuru menye nta kiruko kizabukuru kiba ku butaka bwa Congo umusirikare imyaka 70 murakubitana ari gukukuza n'imbunda kuyitwara nabwo ari sereri kabisa anyuzamo yagira imbere akicara karambika imbunda ku ruhanda akabanza agahumeka kugira ngo akomeze urugendo so ibyo byose ni ibigwamiriza yuko nta gisirikare cyo kuri kuvuga ngo kuri ibihugu ubwo nge nibyo ndibuze gutinda kuko nibyo bivuga ngo twatera u Rwanda ngo tuzagirira gutyo u Rwanda nyine ariko mu byukuri ni indirimbo kandi buriya ntiwabuza inyombya kuyomba ariko mu byukuri n'uturirimbo ubona nyine dushimeze ngo dushimishije gushimisha abaturage babo comedy n'utundi mutundu n'umwe so ibyo byose ntago turibuze kubitindaho rero amakuru nifuza gutuvuga naho nayo ngayo nzubikiyanga nabo n'abashinga amabere andi makuru azo kuzuma sari imbere mbabwire ngo blessings of our blessing ni mukomeze mu bandi muhabura TV muri stories zacu isesengura makuru na gahunda zitandukanye byose ni hamwe kuri muhabura TV ndacyari rugamba